Mwaramutse neza, Yesu ashimwe, amahoro ya Kirisito abane namwe. Zinduka usenge, byuka usenge, burakeye, burakeye, ndagukanguye, senga, byuka senga, byuka usenge, fungura umunwa usenge, fungura umunwa ushime Imana, fungura umunwa uramye Yesu, fungura umunwa ushyire Yesu hejuru. Aguhaye umunsi, aguhaye ubuntu bwo kubaho, aguhaye ubuzima, ni impano ikomeye, mushimire. Reka rero dutangize iyi ndirimbo, byinira Imana, himbaza Imana, ramburira Imana amaboko, gira icyo ukoze unezeza Imana kubw'icyubahiro cye. Hereza Yesu icyubahiro hamwe nanjye muri iyi burakeye, umfashe dutaramira Imana. Amen. Byina, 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 byinira Imana. Hose yubaha Uwiteka, indimi zose zimushime, Uwiteka niwe Mwami w'abami bose. Ndamunezeza. Nezerererwa Imana, byuka unezerererwa Imana, byuka wishimire Imana. Asumba byose uyu mwami, wamugereranya nande? Ntawe. Yubaha Uwiteka, indimi, haleluya. Turamburiye amaboko Mana, ni wowe mwami, nta wundi ukwiye gushimwa. Bose ndamunezererwa, haleluya, ndamwishimira, ubuzima byose uwo mwami. Mwishimira yahawe, mwishimira ibyo yakoze. Haleluya. Mwishimira ibyo yakoze. Hari ibintu wakoze Mana tutazibagirwa, n'uyu mwanya urabikoze turiho. N'ubu ndakubonye Mana, mbyutse amahoro, zabikora. Tamba, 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 cheza, cheza. Haleluya, haleluya. Yego, ko ni ukuri. Yego, uwo ni Yesu wabikoze. Yego, haleluya, haleluya. Umurimo w'intoki zawe, nitegereze izuba n'inyenyeri, isanzure n'ibirimo byose, binyereka gukomera kwawe, nkabona ko nta kikunanira. Kwishimira ibyo yakoze. Haleluya, haleluya. Mana twarakubonye. Haleluya. Amina, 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 amina. Mana twabonye ku manywa, Mana twabonye nijoro, Tugufitiye icyizere. N'uyu munsi turakubonye, uduhaye kubyuka amahoro, turagushimiye. Turakubonye mu buzima bwacu, turakubonye ukuraho ijoro uduha umunsi, turakubonye uduhagararaho, turakubonye utuvugira, turakubonye witambika ahantu tugatambuka, turakubonye uvuga ibintu bikaba, imisozi ikayaga. Turakubonye Mana mu buzima bwacu, turakubonye muri iki gitondo ushyizeho ubuzima, uduhaye ubuzima. Turakubonye, turakubonye mu rubyaro rwacu, turakubonye mu miryango yacu, turakubonye mu bacu, turakubonye buri munsi, turakubona. Ni ubuntu, turamubona, turakubona. Hareruye, imirimo yawe, imbaraga zawe, tugufitiye icyizere Mana. Nta yindi Mana ihwanye nawe, ntazizaboneka. Nyemerera ngo ushime Mana. Ndaguhimbaje ubuntu bw'umunsi, ndaguhimbaje Mwami ku bw'uyu munsi. Wumve ko ngushimiye, twarakubonye, wakira amashimwe. Twibutse imirimo ya kera, twibutse ahashize hacu, twibutse ibyo wakoze, twibutse aho tuva, twibutse aho uri kutujyana, twibutse ibyo uri gukora. Tukuramburiye amaboko, wakire icyubahiro, ni wowe Mana. Wakire gusingizwa, ni wowe Mana. Wakire guhimbazwa, ni wowe Mana. Izina ryawe rishyirwe hejuru none n'ibihe bidashira. Amen, amen. Imana ishimwe. Usingize Imana, utambire Imana, ugire icyo ubwiye Imana uyishimira ku bw'uyu munsi. Amen. Abaroma 5 niho tugiye guhagarara dusenge, umunsi wacu tuwushyire mu biganza by'Imana duhagaze muri iri jambo mu Baroma 5, umurongo wa mbere kugera ku wa kabiri. Umutwe waho w'amagambo uravuga ngo amahirwe azanwa no gutsindishirizwa no kwizera. Nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera, dufite amahoro ku Mana kubw'Umwami wacu Yesu Kirisito, wadushyikirije ubu buntu dushikamyemo kubwo kwizera, ngo tubone uko twishimira ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Amen. Reka nsubiremo Abaroma igice cya 5, umurongo wa mbere kugera ku wa kabiri. Amahirwe azanwa no gutsindishirizwa no kwizera. Nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera, dufite amahoro ku Mana kubw'Umwami wacu Yesu Kirisito, wadushyikirije ubu buntu dushikamyemo kubwo kwizera, ngo tubone uko twishimira ibyiringiro byo kuzabona ubwiza bw'Imana. Amen. Haleluya. Ndagira ngo iki gitondo umenye ngo kuwatsindishirijwe no kwizera Kirisito Yesu, uri umutsinzi, uri umuneshi, uri umunyembaraga, ugendera mu ntsinzi, nawe aho ugeze uratsinda, ndatsinda, turatsinda, dufite amahoro mu Mana. Haleluya, ni Yesu. Ubu ni ubuntu twahawe na Yesu Kirisito. Niwe udutsindishiriza ya ntsinzi y'igorogota, ya ntsinzi yo ku musaraba, kuko twamwizeye byomatana natwe, byomatana n'amazina yacu, byomatana n'ubuzima bwacu. Kandi ikigeretse kuri ibyo, twuzura amahoro kubwo kumenya Yesu, kubwo kwizera Yesu, twuzura amahoro, tugendera mu mahoro kubwa Kirisito Yesu, niwe wabiduhesheje. Kuri kabiri wavuze ngo wadushyikirije ubu buntu dushikamyemo, ubu buntu bwo gutsindishirizwa, ubu buntu bwo kugendana intsinzi, ubu buntu bwo gutsinda tubiheshwa na Yesu Kirisito. Ubu buntu bwo kugira amahoro, ukagendana amahoro atari ukubera ko hari ibindi byabaye, ahubwo ukajya wicara ukumva amahoro muri wowe, ukumva ubuzima bwuzuye amahoro, ukumva indirimbo zishima ziradudubiza, ukumva uragendana sécurité yo mu ijuru itugose imbere n'inyuma. Kubera iki? Kubera ko twizeye Yesu wazutse. Haleluya, haleluya. Tubushikamyemo, tubwizereyemo, ubu buntu tuburyamyemo, ubu buntu tububyukiyemo, ubu buntu turabwiseguye, ubuntu turabwiyoroshe, ubuntu tububyariyemo, ubuntu bw'Imana, ubu buntu twaboneye igorogota. Haleluya, kubwo kwizera Kirisito. Ubu buntu tutabona ahandi, ubu buntu bukora mu isi y'umwuka, bugakora no mu isi y'ibifatika, ubuntu bwaduhesheje Yesu, ubu buntu kubwo kwizera Kirisito turabushimira Imana, turabushimira Yesu. Turashima Imana ko twatsindishirijwe hamwe kubera Yesu. Turashimira Imana ko dufite amahoro kubera Yesu. Turashimira Imana ko ubu buntu tubuhagazemo twemye, tubuhagazemo nta ndugunda, tubuhagazemo tukanezerwa, kandi ko ubu buntu butugejeje kure, kandi ko ubu buntu budufashe, budusindagije, butugejeje aho tugomba kugera, kubera ko ubuntu ntacyo butakora kibaho. Niba Imana yaraduhaye Yesu Kirisito, icyaha nyankunda kuvuga ngo nicyo cyari gikomeye. Icyaha ni kibi, icyaha kirica, icyaha kigira umuvumo, icyaha kigira ibyago, icyaha kigira akaga, iby'icyaha ni byinshi. Ariko iyo ugiriwe ubuntu ukamenya Yesu, uhanagurwaho bya byaha kubwo kwihana, kubyihana kubw'amaraso Yesu Kirisito, hanyuma ukakira intsinzi, ukajya utsindishirizwa. Ntidutsindwa twebwe, turabanesha. Hanyuma kandi ukuzura amahoro, nkuzura amahoro, hareruya, tukagira amahoro. Kandi ubu buntu bukagumya kuduhesha ibyiringiro byo kuzabona Imana. Icyo ni cyo gikuru. Ibyiringiro, ibyiringiro, tugendana ibyiringiro, tugendana ibyiringiro we, hareruya, byo kuzabona Imana, kuko ntituzapfa. Naho umubiri wapfa, ariko tuzaba dufite ibyiringiro, tuzabana na Kirisito ubuziraherezo, tuzabana n'Imana Data ubuziraherezo. Ndagira ngo ibi bintu rero ubyandike ku munsi wawe, nanjye mbyandike ku munsi wanjye, ubyandike ku mazina yawe, nanjye mbyandike mu isi y'umwuka wawe. Nibasomamo bajye basanga ufite intsinzi, bajye basanga uri umutsinzi, bajye basanga wuzuye amahoro. Kandi nunagenda ujye ugendana aya mahoro mu Mana, mu izina rya Yesu Kirisito. Ikindi, wibuke ubu buntu, ubu buntu bwomatane n'umunsi wacu, ubu buntu butugezeho tutakagombye kugera, ubu buntu bufungura imiryango, ubu buntu butuvugire, ubu buntu twahawe dushikamyemo, hareruya, ubwo kwizera, ubu buntu bugukorera uyu munsi, kandi ugira ibyiringiro. Komeze ukiranuke, ugire ibyiringiro, ukomeze wizere, nanjye nizere, ugire ibyiringiro, ukomeze ukorere Imana, ntucike intege, ugire ibyiringiro, ukomeze uhagarare ku cyo wahamagariwe, ugire ibyiringiro, ukomeze uvuge ubutumwa nk'uko usanzwe ubikora, ugire ibyiringiro, ukomeze ukoreshe impano zawe. Hanyuma bya byiringiro, bwa buntu bizaguhesha kubona ubwiza bw'Imana. Reka dusenge Imana. Elishadayi, uri mwiza, ndagukunda, ngushyize hejuru. Twarakubonye Mwami igorogota, twarakubonye udutsindishiriza ku bwa Yesu Kirisito. Hanyuma Yesu arazuka, mu muzuko rero tuhabonera intsinzi, natwe tugenda twemye, tudategwa, twishimye kubera ko tugendana intsinzi. Twebwe turi abatsinzi ndetse tukaba n'abaneshi. Turabigushimiye. Ubu buntu buduhaye tubushikamyemo, ubuntu duhaye tububyukiyemo, ubu buntu duhaye buratugose, ubu buntu duhaye, ndasenze ubwomatane n'umunsi wacu. Buri saha y'uyu munsi ijyeho ubuntu, ijyeho intsinzi, ijyemo amahoro, ijyemo gukora kwawe, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu Kirisito. Uyu munsi tuwugotesheje ubuntu bw'igorogota, kandi ubu buntu budukorere, bukore muri buri domaine yose y'ubuzima bwacu, bukore hafi na kure ku bw'icyubahiro cyawe. Urakoze Yesu, ndagushimiye. Singizwa, ni wowe Mana none n'ibihe bidashira. Amen. Shalom. Wibuke gukora subscribe na s'abonner. Umunsi mwiza. Yari Mame Benezer kuri mikoro.